yongere iritaba batishirahim bazaza yo mugambiro na kayikuye muganza irongera rahim bazaza yo mugambiro na kayikuye muganza sana imana yo muri mpaye sana umugenga w'urugwi bahise ngwikisha igabaje yo jawe imanze rwa mikazi bamitagira impumpu ni karuruka ngo bimire nta wira ngo ahumbye ngo ingongo yabuzaho yajoro ikaye mfura y'ikinare ntinkwa ni kirego no murinze batijana yaje kwasiza amahanga tangiza gukaraze muhimbaye piyagere muhiga imihetira hama itini muhumura bona abahungi bo n'igikaka iki kuba kibatse nsaba batemureka mu vya nkubiri ukabwo ni iki cyane batuma bara icyo cyane mwazita mugabo bijya pa batinyu ngo niho badishize imyotayo ngo mani yarutebeza mugurwa mpavuga impaga za mehego ya muzimo iyo nduru ntiyumva ngo ituze indi bikirwita ha murwo urwa mu rusanga ni impeti warishize ibigwi by'inda mu nsanzura ya kabanyarwanda Nicho bitana n'abago ndintero guma narashumbushe ku mutambagiro warujugira ndutagura mu batatu baturutse mu ndi mutwe ndi umurekezi wa macu umuntu arabira ishyanga baragiganyisha kabarandirimba ko nije ruhatana Icyerekezo TV inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi. Yabanye ngo kidabanye ngende utahangarwa n'imitwe yahanye
numaze kwivuga imyaka no kagame yampaye izojo Ishe cyambara nkata cyandahumana cyabujije umushumba guhumeka. Ubu kagirigenzi. Bo
babarutira ukaburwanishemo ingabo zuhira makuru bamereza mu rwa muhanda ngaho babo akawugira muhanga ndindabahe muyitere muyitere umazina inga turayasu Mabanoa, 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 Mab
Oba saza
bigashiru nibitare hari ubakeneye hari mu nzu nibinjiremo hari ubakeneye mu nzu kugira ngo barebe uburyo bajya gukomeza igitaramo ibitare iwacu natwe tugisigarane hano itumba hano kukakanyamanza umudugudu impamo y'Imana ariko ubwo bari abasaza bariho begera mu nzu kugira ngo bavugane babone uburyo bataha ari kora aho tutakomuje kandi n'ingenzi kandi harimo abahakunda uriya murumuna wanjye yagiyeyo warongera avayo ariko burya amazina y'inka ni ishema n'isheshe kandi amazina y'inka niyahatse byose kandi niyo ngira ngo adutunganire barayihamagara kayiga barayihamagara ukagira impundu kakandi kandi kari hehe kakandi bakugira ngo ninduka uturuka ubwo nishe birita batishe nyamati ya Rwanda kuko batishe umugabo w'uhirimbuka batishe ruhimbaza z'umuga batishe ruturuka mu Rwanda tubona kayiko y'umuga ruhanga ngo kurwamiri isa n'Imana yo muri mpore risa n'umugenga wa rugwiro igitume tuzura na ruganga itwara imbwa bimwe ikabaruvura yabatutse Rwanda barezi bangayicara mu ruganda gorora kakiri ngo n'inyanga bayakira kiba n'irama n'abo sura rya nyarugo akira mu nyakiri barihamagara rita mama ukigira ingenzi barihamagara rita rutiwe batishe cyamba rwato cyane humane cyabuje umushumba guhumbe barayihamagara rutayoberwa n'imihigo intwari ziheta iminega rwamuhirwa n'imvuga imbonera ya rutahinyuka batishe yaruka burutikanga zarayabifuza zarayakagira uruhehe mu mwami w'ihinduka nyari umuhozi yaruka burutikanga ziri mu mihigo intwari zarayakagira ingoma rwamiri ndi yaseruka yagiye n'indi nkuba yo mu gicu n'izitoza gucura inkumbi hari icurango kwa nyiri ingoma bayisi mbagi kanyamirambi kamenesha abanyakigaramira noga ntibayisanganye imbebya zahise nyiri imbabazi aho zayisanze kuri duha itahana ibiri n'ibirori by'inyambo sezihera umukinzi zaje kumwiyereka ziramukinira umunsi uri umwami wa Rwabugira abonye ingorabahizi aho ziteje urugamba azisanga mu rukabuna runyagira nduri ingabo z'igikubitiro zihamya mu ruganda rwa migogo ya mbabu inyamibwa yo mu z'inyanza itazi guhangarwa n'abatahinda imitwe igira amacumu y'inkubi yomba kabimpinga abacuzi b'iruhunda nabo kwa muhinda bariteraniye aho bari hazi umusereko nta muswa warigezeho bariheraje iyo nkubi iryishimye mu gitugu nibwo iritaramwe na ziraguhunga zirakwegeje inyana zihuka avugije urwamo mu nk'isumbi ijya kumutera ntiyagira impuhwe impanga itakara ukubiri nawe arazimira azindukira ko arahe azimira mu nkuba z'urutambi mu gimbanyi murusha imbaraga imusokera imyama arakirana akirana n'ingabo y'ikirenga iyo zihiwe n'ingorabahizi bati mirindi yari udahinyuka umwanya umaze kurundura ingogo igira hino ubwira indamutsa imihigo imiheha n'izo uzayibanza ubane n'umwiza ukwintwa bambitse zimbuzi imbibi za sisi aho ngo zihagira inyamibwi ya rukaraga bigenda ijoro ryogeye Kigali ikaba ijya kimwe yaremanywa ntiyarugira umurizi imana yigira inyamibwi yanahumuza aho umugabo ntiyayigira ikigarama abadatunze umuhozi bagashaka kurigiza ese gasanga ari ingumi bagakuka ku mihigo bagakeza intore izarwimira ntarakamwe niko bikomereye rurinda kurukoresha imyindekwe n'umuhindu indambi ndizi bivugiraho batwishe inyamati ya Rwanda guhunga umugabo wigabije impeta impuru zivugiye ku rugerero iritaba batwishe ruhimbaza zijya umugambi ruboneka yikuye umuganza irongera ruhimbaza zijya umugambi ruboneka yikuye umuganza isa n'Imana yo muri mpare isa n'umugenga w'urugwiro igitume tuzura na rugamba itwara ingabo imwe ikabaruvura iyo amanutse Rwanda abarezi bangayicara mu ruganda iragora rikakira ingo n'inyanga aba yakirije inkoba n'imirama nabo mu ijoro rya Kamonyi bahise mbikisha bigabaje buja w'imanzi rw'amikazi bamitagira impumpu nikaruruka ngo bimire ntawira ngo ahumbye ingoho ingongo yabuze aho yajorwa ikaba imfura y'ikinani ntinkwana ikirego ni umurinzi batijana yaje kubasiza amahanga itangiza gukara zimuhimbaye ntiyagera imihigo imiheta irahama iti ni muhumura abona abahungiwe n'igikaka iki kikuba kibatsinze bate mureka mwumviye nkububiri irakabuza ratabiri ngo bimubuze rimwe za mirindi ya sharama zakomye umwungira wa kinima hina mu mpinga ya musoko isi babanye ntoya bashaka kwiga ndaje binga shenge bujya kuvuga impano kwibanza kutibanza bitera gahinda kandi shenge kubyara no kubyira ko ibyara byo bigatera byeri neza ndaje vuga inka cyane nkari ntoya kikaba intura muryango mwijyana utaraza mu Rwanda iyo mvuga n'umugabo wazengarije ngo ndiye kunyikwa ya rwihandagaza mu hene kandi zanye yonze bari nyari kabije murimbo ku mubiri nibwo nyine zurwa bugira tamagiraga amahombe n'ubuhatu zirasanira ikabije marubumburi ya rubrika yakoze n'umugere n'umwange sana umuningo wa mwimanyi rukaka rwa mpogazi rukabukira abanyentogo ikarwego rw'imirindi ifite amahembe meza yari cyaje ricyo umugabo ibonye umwegere wa ruki nimutera mu rukenyero rigeze mu ndari bukuramo kumukumbanyarira mwese amaraza sese mu rwego hose ihona zirasa n'izindi zirangwa zirasira mu rwego sese ngo ndutambwe ruhimbaza irakwaguza urugoro nyamwe ishongora batamuhigo
Ngo murankunde kandi muhundire manzirwa mucyo ni igitaramo cy'ubukombe nyiri uruhanga ruzira guhana narimo gangara yarukiriza rukiza mapfizi mwibuka rugori rwari rwororokera ingenzi biratambuka ntibikanga burya ntina.